Yes, reka twongere tubasuze kandi tubahe ikaze inshuti bakunzi bacu. Turagarutse nanone kandi muri bya byiza tubagezaho tubategurira buri munsi. Nibyo wabikoze kuba wamaze gufungura channel yacu ukaba ukomeje kudukurikira, ntibagirwe gukora like ndetse na subscribe kugira ngo ibyo dukora bikomeze kuba umusanzu mu myubakire ya muntu. Perezida Kagame yakiriye myugariro David Luiz muri Village Rugwiro, ni umukinnyi wabiciye bigacika mu ikipe ya Arsenal. Perezida Kagame yakiriye mu biro bye bya Village Urugwiro umyugariro w'ikipe ya Arsenal David Luiz, umukinnyi uri mu ruzinduko mu Rwanda muri gahunda y'ubufatanye buri hagati y'ikipe ya Arsenal yo mu Bwongereza no kwamamaza ubukerarugendo umukiswe Visit Rwanda. David Luiz warayageze mu Rwanda ari kumwe n'umukunzi we ndetse na mama we umubyara, abasuye nyakubahwa Perezida Kagame bagirana nawe ibiganiro kuri uyu wa gatanu. Ntabwo hatangajwe ibyo Perezida Kagame yaganiriye n'uyu umyugariro David Luiz, gusa uyu umyugariro yahaye Perezida impano y'umwambaro wa Arsenal yanditseho nimero 23 n'amazina ye ahinnye mu ijambo ya P na K bivuga Paul Kagame. Perezida Kagame asanzwe ari umukunzi wa Arsenal w'akadasohoka, ndetse biri mu byatumye amasezerano y'imikoranire n'iyi kipe yoroha mu mwaka ushize. Twabibutsa ko mu gitondo cyo kuri uyu wa gatanu David Luiz yasuye urwibutso rwa Jenoside yakorewe Abatutsi ruherereye ku Gisozi mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali, aho uyu mukinnyi yatanze ubutumwa bukomeye ko abantu bakeneye urukundo, amahoro n'ibyishimo. Kugeza ubu ikipe ya Arsenal uyu umunyabrazil akiniramo ihagaze ku mwanya wa gatatu ku rutonde rw'agateganyo rwa shampiyona yo mu Bwongereza izwi ku izina rya English Premier League. Kugeza ubu kandi ifite amanota 15 mu mikino 8 imaze gukina muri uyu mwaka w'imikino. Turabashimiye cyane, dukomeje kunezezwa n'uburyo mubana natwe umunsi ku munsi. Mugira amahoro y'Imana.